Yesu ashimwe cyane bavandimwe tugiye gukomeza kureba icyo Bibiliya ivuga dukomeje mu gitabo cy'aba Efeso tugana ku musozo wacyo mu gice cya gatandatu umurongo guhera ku murongo wa cumi Pawulo arimo aratubwira uburyo bwo gutwara intwaro z'umwuka uburyo bwo gutwara intwaro z'Imana umurongo wa cumi ngo ibisigaye mukomerere mu mwami no mu mbaraga z'ubushobozi bwe bwinshi mwambare intwaro zose z'Imana kugira ngo mubashe guhagarara mudatsinzwe n'uburiganya bwa Satani kuko tudakirana n'abafite amaraso n'umubiri ahubwo dukirana n'abatware n'abafite ubushobozi n'abategeka isi iyi si y'umwijima n'imyuka mibi y'ahantu ho mu ijuru nuko rero mutware intwaro zose z'Imana kugira ngo mubashe gukomera ku munsi mubi kandi murangije byose mubashe guhagarara mudatsinzwe muhagarare mushikamye mukenyeye ukuri mwambaye gukiranuka nk'icyuma gikingira igituza mukwesa inkweto arizo butumwa bwiza bw'amahoro bubiteguza kandi ikigeretse kuri ibyo byose mutware kwizera nk'ingabo ariko kuzashoboza kuzimisha imyambi ya wa mubi yose yaka umuriro mwakira agakiza kaba ingofero mwakire n'inkota y'umwuka ariyo jambo ry'Imana musengeshe umwuka iteka mu buryo bwose bwo gusenga no kwinginga kandi ku bw'ibyo mugumye rwose kuba maso musabire abera bose ahangaha Pawulo arimo aratubwira uburyo bwo gutwara intwaro zose z'umwuka kugira intwaro zose z'umwuka ariko icyantangaje hari nawe kishobora kugutangaza nuko nta namwe yigeze ababwira kurwana nta namwe yigeze ababwira kuzirwanisha ko ngo ni intwaro z'Imana bivuga ngo Imana ni izirwanisha ntabwo ari twebwe tuzirwanisha yenda birashoboka ko byabyumvikana nk'inyigisho y'inzaduka kuko abenshi uzasanga batubwira yuko tugomba kurwana nyamara mukuri ni uko abarwana bose birangira baneshejwe kuko ntabwo intwaro z'Imana dukwiye kuba tuzifite ariko Imana ikaba ari izirwanisha ni ukuvuga ngo niba tuzifite ari iz'Imana Imana ni izirwanisha ni iz'Imana nyine nayo izi ko izirwanisha ariko abantu bagerageza gushaka kuzirwanisha birangiye baneshejwe kuko nta nubwo bazi kuzirwanisha iki kirumvikana kugira intwaro ni kimwe kuba ufite izo ntwaro cyane ko uzihabwa na nyirazo nyine kandi uzihabwa n'uzi kuzirwanisha kandi uwo nguwo uziguha ntabwo aziguha ngo wigendere ahubwo muri kumwe iteka niko Yesu yavuze ngo turi kumwe iteka kugeza ku mperuka y'isi
niba turi kumwe rero na nyir'intwaro niwe uzi uburyo ki azirwanisha ariko kandi azirwanisha mu nyungu zacu azirwanisha mu kuturengera azirwanisha mu guhangana n'ibiduhagurukiye byose azirwanisha mu kurwanya Satani ariko n'uzi tekiniki akoresha twebwe nyine tubereho guserebura cyangwa se kwishimira insinzi nicyo cyonyine tubaho twishimira ko yanesheje urugamba yararunesheje n'uyu munsi wa none buri munsi iyo ufite intwaro z'Imana arongera akarunesha ndetse Satani ntabwo ashobora kuza kukwataka iyo ufite izo ntwaro ku buryo bwose iyo azi ko izo ntwaro zihari warazizi akizi kubita amaso arahunga ni Yesu rero turwanirira ni Yesu urwanira muri twebwe ni umwuka w'Imana uba muri twebwe niwe urwana intambara tukabyitirirwa ariko ntabwo twebwe turwana intambara subiye inyuma gato mwibuke ku nyanja itukura igihe ingabo za Farao zari ziturutse inyuma iruhande ari imisozi imbere ari inyanja Mose yabwiye Abayisraheli ababwira ngo mwihagararire murebe bariya mwabonye ntabwo muzongera kubabona ukundi bari batangiye kubunza imitima nk'uko hari uyu munsi nawe waba urimo kubunza umutima wibaza ngo iki gitero Satani angabyeho ndabigenza nte bageze Yeriko bahasanze naho umudugudu ngo wari wubatswe ari inkike ndende cyane kandi z'amabuye urinzwe n'ingabo z'abo muri icyo gihugu nabwo barongera babwirwa amagambo barabwirwa ngo nimuzenguruke uyu mudugudu bucece mwicecekeye niba karindwi muvuze bagombaga kuvuza ihembe nk'ikimenyetso cy'insinzi bazengurutse bicecekeye Imana irarwana bagiye kubona za nkiki ziraritaguritse zibaviriye mu nzira bo icyo bakoze ni ukwishimira ibyari bibaye ariko nta ruhare babigizemo ku nyanja itukura nta ruhare na ruke bigeze bagira kugira ngo bambuke kugira ngo ziriya ingabo za Farao zitabahitana iyo ariko nta ruhare na rumwe bigeze bagira tubona gusa barimo guserebura barimo kwishimira insinzi n'ahandi henshi iyo bashaka gukoresha imbaraga zabo badashyize Uwiteka imbere baratsindwaga iyo babaga bakuye Uwiteka hagati muri bo hari ikindi kintu bimitse cyangwa se bakoze ibinyuranye n'ubushake bwe urwo rwama rwarabatsindaga uyu munsi wa none impamvu urugamba intambara ziza kuko zizaza zizakomeza zigende zinisukiranya ko Satani ntabwo areka kutugabaho ibitero akomeza gushaki kureba niba nta byuho nta hantu twamuhaye icyuho ngo yinjirire adusenye iyo abikoze rero akaza agasanga koko uhagaze neza nk'uko ahangaha Pawulo akomeje kubivuga ngo
muhagarare mudatsinzwe muhagarare muhagarare nta hantu na hamwe yigeze avuga ngo mu Rwanda nimuhagarare no ku gihe cya Gideoni ye Gideoni agiye kurwanya Midiyani yatwaye ingabo nyinshi cyane ageze mu nzira Imana yamubwira ngo nazigabanya bakabije kuba benshi batazava banatsinda bakavuga yuko ubwishi bwabo bwo bwatumye batsinda yagiye bagabanya kugeza ha handi bagiye mu ngando ya zabo ubwabo basanga basubiranyemo abamidiyani baricana hagati yabo abandi bagenda bajya gufata iminyago gusa icyo gihe hari n'inzara bagenda bajya gufata iminyago ariko ibindi byose urugamba rwarangiye rero buri gihe abana b'Imana dukwiriye kuba duhagaze neza mu mwami dushikamye ku mwami twambaye intwaro zose z'umwami twambaye umwami mu yandi magambo twambaye Yesu tuyoborwa n'umwuka w'Imana tuzi iyo tuva tuzi iyo tujya Yesu yavuze ngo mujye murahaza tuzi neza yuko turi abana b'ijuru icyo gihe ibitero byose Satani yatugabaho ntacyo byageraho kuko bitwikubitaho biraza katwikubitaho bikaba nka yanzu y'umunyabwenge yubatswe ku rutare bigasanga twubatse kuri Kristo bigasubirayo amara masa nyamara abagerageza guhangana abagerageza kurwanya Satani abarusha imbaraga ni Imana irwanije muri twebwe ni imbaraga z'Imana ni intwaro z'Imana Imana iduha ahubwo uyu munsi none twibaza abarimo gutsindwa n'intambara abarimo gutsindwa n'urugamba mu buryo cyangwa ubundi mwibaza ubundi mufite intwaro z'umwuka mufite intwaro z'Imana cyangwa murashaka kubikora uko mwigishijwe n'abantu cyangwa murashaka kwigana abandi cyangwa mufite tekinike zanyu ibyo ngibyo ntabwo bishobora gutsinda Satani agikubita amaso intwaro z'Imana ubwo arahunga kuko yaratsinzwe bitari rimwe bitari kabiri bitari gatatu arabizi neza ko yatsinzwe rero iyo twambaye iyo twihishe muri uwo mugabo wamutsinze ariwe Yesu Satani yabangira ingata abarimo guhura n'intambara rero nababwira ngo nimwambare intwaro z'Imana bizababashije guhagarara mudatsinzwe uyu munsi ndetse no ku munsi w'amateka cyangwa se ku munsi w'imperuka bizatuma mudatsindwa kubera yuko mwahagaze Imana ikarwana cyangwa se Imana ikarwanisha intwaro zayo mwishyu uhaguza ngo muvuge ngo umuntu ashaka kurwana no rimwe na rimwe mujya no kurwana ugasanga niwe murarwana urugamba rwarangiye ugasanga Yesu yarabirangije byose ariko ugasanga uracyari murarwana nabyo mureke Imana tugirire neza duhagarare mu ruhande rwayo twambare intwaro zayo dutware intwaro zayo iyo iba ari izirwanisha hanyuma twebwe tubeho twishimira insinzi yayo ko yatunishije byose bibeho uko Imana ibishaka mu izina rya Yesu amen.